biriya bintu ntabwo ari byo bakozima. Kuko kuza gusenga egari kumenya ngo hari ibi binsikamiye bizamvaho cyangwa bizawaniramo. Hari ukuntu mugenda mufata Bibiliya mukayirekera Aburahamu na ba Isaka, mukayiterura mukabayirekera ba Mariko na ba Matayo, kandi mutazi ko muri iki kinyejana cya Kristo ari iyanyu. Hano niho generali na escort we n'umukozi wo mu rugo bapfukamira rimwe. Naha gusa, nahandi. Naha gusa, nahandi habaho. Imana ibaho umugisha. Ndi Jean Claude Uwizeyimana, nshumbye itorero rya Nyakabanda. Benshi muri mwe iryo jwi muryumva ku maradiyo atandukanye: radiyo Umucyo, radiyo Inkoramutima, radiyo y'itorero rya Pentecote ADPR, Life Radio ndetse na Sana Radio. Aho iryo jwi ryose umunsi ku wundi uraryumva. Hari aho ngera nkumva ngo iryo jwi turarize, ngo umusaza turamuzi, n'uyu musaza w'imvi. Rero Imana duhana umugisha. Mu nkundire mwabyumvise, hari Germaine yaduhesheje umugabane, umuhanzi ibyo cyo yanditse hariya twahise tuhakura n'itegeko. Ako usibye ko mutafashwa ubundi mwaretse tugasenga tukitahira. Uriya muhanzi we nta yindi recommandation usabwa kuza ukajya uririmba ku itorero nyoboye uko ubyumva, kuko ibintu bikurimo ngomba kubishyigikira, amavuta yawe nkayazamura akagera kuri. Ubwo rero nabariya bose mavuta ni hejuru. Ejo kuwa kane muzaze duhanure. Nawe Larissa azaba ari hari, ba Innocent bazaba hari, bose bari guhanura. Gahunda ni ukukurebera niba uzabaho. Kuko hari igihe ujya gusenga ugataha utwumvise na Rabi. Biriya bintu ntabwo ari byo bakozima. Kuko kuza gusenga egari kumenya ngo hari ibi binsikamiye bizamvaho cyangwa bizawaniramo. Murabyumvise? Kujya gusenga mu by'ukuri usanzwe wiyiziho kutanarota. Nibyo urota urabyibagirwa. Ugiye no gusenga utashyuko. Urumva utari herege icyatumye umwuka wera aza kugira ngo tujye tumenya n'amakuru. Mukanya turahanura ndakurahiye. Haleluya. Murabyumvise? Imana ibaho umugisha. Reka dusomere ijambo. Niryo tugiye gusengeramo, ubundi ibintu byose bihita bihwaniramo. 28 mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. 28 mu gitabo cy'ibyakozwe. Twahageze 20. Iyo ndi kubwiriza amashako nawe tubwirizanye. 20 mu gitabo cy'ibyakozwe, umurongo wa 5 haranditse ngo iki? Ariko uhashyire wowe, uhashyire izina ryawe, nturebe ku ruhande, tugiye kwirwanaho. Kugira uti? Ariko wari yashyize ariko njyewe nkunkumurira icyo gikururuka mu muriro, sinagira icyomba. Ariko njyewe wowe nde nkunkumurira icyo gikururuka mu muriro, sinagira icyomba. Umva rero tugere muri quartier. Babandi duturanye bategereza yuko ndi bubyimbe cyangwa ndi bupfe nkindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje, babona ntacyo mbaye, barahindura ngo ni Imana.
niba udafashijwe uzagura iyawe Bibiliya. Uwo niwo turi kumwe, nta wundi. Nawe ndabyumvise, nawe biraje. Amen. Hari ukuntu mugenda mufata Bibiliya mukayirekera Aburahamu na ba Isaka, mukayiterura mukabayirekera ba Mariko na ba Matayo, kandi mutazi ko muri iki kinyejana cya Kristo ari iyanyu. Murabyumvise? Ibi ni ibiryo byawe udasangiye n'uwari we wese. Kubera iki? Imana ntigira abuzukuru, ntabigira ngo irabibikira ngo umwuzukuru ngo ejo ngo izabimuhe. Hano niho generali na escort we n'umukozi wo mu rugo bapfukamira rimwe. Naha gusa, nahandi. Naha gusa, ntahandi habaho. Murahari? Hanyuma tumaze kumviza imbaraga z'iri tegeko, nakubwiye ngo gahunda n'imyigaragambyo mitagatifu. Tugiye kubwira Imana ibintu turambiwe ku murongo. Kubera iyo mpamvu twasenze inshuro nyinshi ku wa gatatu, ariko ndashaka kundi wa gatatu tuzabyigana turi gukoresha izi nyandiko dusaba umwanya wo gushima. Ku buryo umuyobozi tuzamubwira ngo igice cya mbere ni amasengesho, igice cya kabiri ni amashimwe. Ntabwo muri kubyumva? Ubanza mushaka kuguma gutyo, ntibibaho. Nta gahunda yo kugira ngo muzajye mu ijuru mwumye iminwa, mwaratagangaye muhumeka insigane, mwarapfuye. Jerimene yababwiye ko nta bagabo bari mu ijuru. Gahunda ni hano. None niba wujuje imyaka 30, iyo igihugu gifatira bikaba 21, ukaba utari gutera haleluya imwe y'ibisasi ngo Imana yimanukiremo, urabona udafite ikibazo? Yego rata. Aho ngaho iyi haleluya ishobora kukubera umuranga bikemera. Mu gihe ibisore by'i Kigali biri kukunyiraho bikagira ngo urwaye imyate, kandi Imana yaragiye izuku ikugeza. Wayitera Imana ikavuga ngo nshingiye ukuntu ayizamuye, imubereye umuranga. Aho ni sawa. Umaze iminsi ubwira Imana ngo ifaranga ryarampunze, watera haleluya Imana ikayinyuza mu igishoro, ikanyuza mu igishoro, ikanyuza mu igishoro, ikanyuza mu iki. Mutangiye kuza. Ubwo muje muntagangaje nanjye ndasoje. Sawa? Namwe mufite haleluya cyangwa? Akurengejeho ni sawa. Haleluya. Hanyuma uyu muhungu we yitwa Paulo, turaje tumusimbura, tumurye amazina, tumurye n'imibare, hanyuma duhaguruke. Nyuma yuko duhawe umugabane, nyuma yuko duhawe itegeko, nyuma yuko tumenye ko icyo yanditse yagize ute yaracyanditse, gahunda ihari isigaye niyo kukubwira ngo ibikomere ugendana birangirira. Kubera iki? Ushobora kuryama muri etaje ntusinzire kubera ibikomere ndugu yangu. Mwabyumvise? Kandi ikintu namenye mutankanga, abarokore benshi bagenda bavirirana.
benshi bagenda bashinyiriza, bese barahwereye, bagahita babwira umwuka ngo hatsikamire ntaririra mu bantu, hatsikamire ntunteza abantu. Umwuka wera n'umubyeyi nawe agahita abwira gikotoro ngo ntumuhinduke. Bese ugasanga ibintu byose ni ugushinyiriza. Hanyuma mu bintu ndambiwe ngewe ndi imbere yanyu ni ibintu by'ubuzima bwo kugira ute, bwo gushinyiriza. Hanyuma rero terura nawe bya bindi twebwe turabishingura hano. Sinshaka icyo utahana, ibyo wagiye utahana ntibihagije. Uzi kuva gusenga ugatahira ku miti, uzi kuva gusenga ugataha ngo wongera kwifurika mu bishuka byabye wadodesheje ibintuza imigwegwe. Ntubifura ngo byanika abantu babona, kuko wowe nabyo muraziranye. Ko mugize irindi teraniro mwafashwe, mugende gake. Uzi kugenda wihisha wibaza ufite ideni icyo uri bumubwire. Wamenye inzira akunda kunyuramo ugahita wicira iyawe yo muri karitsiye, yo muri Gobyoro kugira ngo mudahura. Imana igwa amafaranga atuma nawe ako ntimwumvise umuntu bahamagara ngo mabuja. Muntu uri muri iri teraniro ngusengeye ngusabira ntuzave mu isi batakwise mabuja na boss. Icya kabiri babikwite ugifite amenyo yo kubirya, kuko nabwo kubwira boss warakutse amenyo nabyo ntabwo ari byo. Ntabwo muhari, reka dusenge. Uzi kuva washaka baba tantine bacu baje kugufasha imirimo nibo bahora mabuja. Kandi mamba kubwira mabuja nuko utarenza ukwezi, kurenze se renza ukwezi se. Ugomba kugira mabuja nawe uguha, ukwita nyokobuja ariko nawe uguha. Apana ukubwira nyokobuja kubera kumuha, icyo ntabwo mucyumvise. Haruza ngo mabuja kubera ibyo umuha buri gihe. Noneho ugomba kwitwa mabuja ariko banaguha. Utwo tudodo mwatwumvise cya ziriya dodo ni sawa, ziriya dodo ni sawa we, ziriya dodo ni sawa he. Ngubwire igituma nawe zikwiriye se murahari cyangwa mwagiye. Mu bintu Imana yahaye abakene n'abakire bingana, mbibabwire nta n'umuntu uzigera asumba undi kuri icyo kintu Imana yatanze. Yagihaye umukene n'umukire, igihe perezida, igihe n'umukarani, igihe umunyonzi, igihe n'umumotari. Njye kubwire cyitwa igihe, cyitwa igihe. Perezida w'igihugu afite amasaha 24, nawe niyo ufite. Nawe niyo ufite, ntabwo agira 23, afite 8. Icyo mutandukanyeho cyonyine icyo yabyaza, nicyo gusa bitandukaniyeho, icyo abyaza igihe cye. Bivuge ngo iminsi umaze kigupfanya ubusa, uyu munsi Imana ikuvunjire. Igira ute? Iminsi yose umaze mu gihe kidafite gahunda, Imana igira ute? Ejo bundi yicaye isanga Abisirayeli igihe cyabashiranye, nta naho bafite bakigaruriza. Iraza iricarira babwira ati mwarasenze ndumva, ngira ute? Mfite gahunda yo kubaha ku bigugu mutigeze muhunika. Kubiki? Ku bintu by'ibigugu mutahunitse, mutahunitse Yesu arabifite. Hanyuma uyu mugabo yari afite ibintu bimukururukaho byitwa inshira, ngo yaramurumya, imaze kumuruma imukururuka ku gikonjo imugumaho. Abimerita, Imana ikurinde bariya abantu we. Gira gutya ibakurinde. Abanyemerita Imana ibakurinde.
urabyibuha bakaba ngo yewe wabaye nyiramadumbari nta nusu ye y'isukari uzi. Umushinga afite n'umunwa ngo warumagaye nta gapotaje ke uzi. Abanyamerita ni babi, niba bamucaniye umuriro ni nabo bavuze ngo ubwo uzimye uragapfa. Niba bawucanye baramubwira ngo hari imbeho ngwino wote, yicaye ari kota umuriro urazima. Baravuga ngo sawa, n'ubundi twawucanye tuzi kuri umunebwe. Hari ukuntu bakwibeshaho, twawucanye tuzi ko utaza hari inkwi. Mbese nibo baza aho bahahira, nibo bazi inzira zijya mu Bushinwa, ukagira ngo mu Bushinwa ni kuzimu hatagerwa. Mu Bushinwa ntabwo hajya y'imyaka, hajya y'ijwi ry'Imana, hakajyayo n'amafaranga. Ubu twaje gufata ijwi ribyara amafaranga. Ko mbona se mumeze nk'abadashaka amafaranga cyareka sha. Uwaza ngo mana umpe kawunga, umpe n'igitenge, umpe n'ipantaro, umpe n'ingweto. Ibyo bintu byawe yari amasengesho ya kera y'amatakira ngo bwira Imana iguha amafaranga urabikora byose. No kuza ngo mana ngo inguti yangu ibiki, ibyo bivane mu nzira. Muracyahari? Reka dusenge. Arangije mu maso yabo muki bari kwibwira ko yuzuriranye ibikomere by'inshira. Baramukanuriye bose barimo barareba ku manywa. Wivuga ngo ikigeragezo cyawe cyarambutse nigishaka kigere kuri. Arababwira ati mwese mundebe, mugira ute? Mundebe ku manywa y'ihangwe, ibyo mutekereza binyisha sibyo biri bunyice. Ngo akunkumurira icyo gikururuka mu muriro. Ariko se wabikunkumuriye mu muriro mwana? Urya ase mu myigaragambyo ntabwo bifata gutya. Turi mu myigaragambyo mitagatifu cyamaye. Fata ubukene ukunkumure, indwara ukunkumure, amarira ukunkumure, ubukode ukunkumure. Ibyo byose iyo myaka ikubanya myinshi mu muriro kunkumura. Wowe rero turi kubikora neza. Mureke gukora ibintu by'ubu VIP mwana. Iyo twahagaze imbere y'Imana ni ibintu by'ibisazi. Kunkumurira mu muriro icyo kintu. Icyo mu muriro akunkumurira mu muriro, ubukene mu muriro, indwara mu muriro, ubukode mu muriro, imyaka y'umuruho mu muriro, karisiye y'abarasi mu muriro, byose akunkumurira mu muriro. Ashyira mu muriro, akunkumura bareba, ashyira mu muriro bareba, byose mu muriro bareba. Mwibuke ko ntacyo bafite cyo kuvuga, bacecetse. Pela zakota shela stance peweni fo tewazi kenedra. Mu muriro. Ibirwara byose mu muriro, ubukene bwose mu muriro, amadena yose mu muriro, ubukode mu muriro, ubushomeri mu muriro, ibyo byose mu muriro. Igitangaza gikomeye ngo bari bari kureba badafite icyo bavuga. Imana ireba igihe wavugiwe, ikuremera ishimwe rituma baceceka. Imana ireba igihe wacunagurijwe, wari uri guhuza imibare ntihura. Nibyo washizwe ku isoko ntibigurwa, nibyo washize ku isoko ntibigurwa. Bakubwira ibyo kwa runaka ko byaguzwe kandi ntibirusha iby'iwawe ubwiza. Mu muriro byose, kunkumurira mu muriro, ibyakudindije n'ibyakunanije, ibikugora n'ibigucunaguza, byose mu muriro. Kampamagare uyu muntu
kampamagare uyu muntu wandikiye Imana ibarwa. Kampamagare uyu muntu wandikiye Imana ibarwa. Uze wiruka wicare hano. Iyi tapi ni iyanyu. Ubu iyi tapi igiye kuba iyanyu.